ko buri wese asanzwe yitekerereza ari nayo mpamvu buri wese abyuka mu gitondo akiyambika akagenda kwigisha abantu kwitekerereza ari byo byitwa filozofi ubwo bimaze iki buri wese muri twe kwazi kwitekerereza kwazi kwihitiramo ibyiza n'ibibi akamenya ibyamugirira akamaro n'ibitagafite akamenya icyo bimaze akamenya ko ari byiza cyangwa se ari bibi cyangwa ko bidakwiye gukorwa ibi kandi bikiyongera akazi gakorwa n'amadini ko kwigisha abantu ikibi n'icyiza ibi ngibi bise filozofi ibyo bimaze iki sinzi niba mwe mwarabibonye ariko abantu benshi baturusha imyitwarire myiza abantu bakunda abandi abantu bafasha abababaye birinda ubuhemu bakurikiza amategeko n'amabwiriza y'igihugu n'ay'umuryango bubaha indangagaciro zose za kimuntu n'abantu bafite amadini babarizwamo n'abantu bafite imyitwarire bakura mu masomo bahabwa buri cyumweru ariko se birashoboka ko filozofi yarimo umuntu ufite imyitwarire ataba mu idini rya ryo ryose amadini n'imyemerere ishingiye ku mana n'iyoboka mana nibyo byonyine biremye imfura amadini menshi ari ku isi ndetse n'ayabayeho mbere yuko tuyizaho yigisha amahame y'agakiza gashingiye ku mana ntukwiye kwica kubera ko imana yavuze ngo ntuzice n'ukurikiza aya mahame n'amategeko imana izaguha ibihembo filozofi cyangwa se iyigamitekerereze ishingiye ku kwibaza ibibazo yo yigisha amahame y'agakiza katarimo imana les grandes doctrines sans dieu iyobokamana ryo ryigisha abantu ko ibintu byose biri uko bimeze uku nguku kubera ko imana ariko yabishatse filozofi yikigisha abantu ko ibintu biri uku nguku bimeze kubera ko isi ariko yabishatse kandi nuko bigomba kumera agakiza kadaturuka ku mana cyangwa se katari n'imana nicyo filozofi yigisha nuramuka ufunguye inkoranyamagambo ugashakisha ijambo salut ariryo rivuga agakiza mu kinyarwanda uraza gusanga barisobanura nk'igikorwa cyo gukizwa cyangwa se gutabarwa ugakurwa mu nzara z'ikibi cyangwa se z'icyago cyari kigiye kuguhitana ikibazo hano cy'ingenzi ni ikihe kibi cyangwa se ni ikihe cyago abantu bagomba gukizwa cyangwa se gutabarwa ku banyamadini cyangwa se mwiyobokamana icyo cyago abantu bagomba gukizwa ni ikibi cyangwa se icyaha cyangwa se urutonde rw'ibintu icumi imana yababwiye kwirinda kubera ko nibatabyirinda hari igihe kizagera imana ikabakorera iyicarubozo igihe nikigera ku bafilozofe bakomeye babayeho mu Bugereki bwa kera ikibi cyangwa se icyago abantu bakwiye gukizwa ni ubwoba bubangamiye ubuzima bw'abantu mu birebana na filozofi icyago gikomereye umuntu ntabwo ari icyaha ahubwo ni ubwoba bubangamiye imibereho yacu butubuza kubaho neza mu birebana na filozofi nanone bemera ko umuntu adashobora kubaho neza adashobora gukunda adashobora kugira ubumuntu adashobora kwigenga igihe cyose hari ubwoko bw'ubwoba atarakizwa igihe atarakira agakiza ko kuva mu bwoba butubuza kubaho neza iki ni nacyo gitekerezo cyari giherekeje ivuka rya filozofi y'abagiriki mu myaka ya mbere ya Yezu abafilozofe batekereje ko umuntu ubwe ashobora kwikiza ubwoba bumubuza kubaho uko bikwiye ibyo ngibyo akabigeraho akoresheje imitekerereze yimbitse igizwe no kwibaza ibibazo byinshi ari byo byitwa filozofi ubwoba butubuza kubaho neza filozofi ifasha abantu gukira ni ubwoba buri mu moko ane ku isi hari amoko ane y'ubwoba abuza abantu kubaho neza ubashije guhangana nabwo ukabutsinda bingana no gukizwa ibyaha muri filozofi hari ubwoba bushingiye ku bibi bya nyabyo biriho bizwi nk'urugero ubwoba abantu batinya impanuka cyangwa se ubwoba abantu batinya intambara n'ibitero byica abantu ubu ni ubwoba bw'ikibi kiriho kizwi n'abantu ubu ni ubwoba bwa mbere butubuza kubaho neza ubundi bwoko bw'ubwoba ni ubwoba bita la peur physique ubu ni ubwoba ushobora nko kugira ikintu kigukanze nk'inkubi ikubise ukikanga hari ubundi bwoba bwitwa le peur social ubwoba bushingiye ku mibanire bwa bwoba umuntu agira iyo agiye guhura n'abantu atekereza ko badahuje imico n'imyitwarire bwa bwoba wagira igihe ugiye guhura n'abantu bakuru kandi bakomeye ubundi bwoko bw'ubwoba ni ubwoba bushingiye ku mitekerereze babwita peur d'origine psychique bwa bwoba bushobora gutuma umuntu ahangayika kubera ko hari umuhango cyangwa se umugenzi atitabiriye cyangwa atubahirije ubu ni bwa bwoba bushingiye ku ntego umuntu agirana nawe ubwe ubu ni bwa bwoba bushingiye ku kuba hari ikintu wiyemeje utazigera ukora bikarangira ugikoze buri wese azi uko bigenda iyo aryamye mu ijoro akaza gutekereza ko ashobora kuba atafunze akabyuka akajya kureba niba yafunze agasanga yafunze ubu ni bwa bwoba ugira iyo urimo gutekereza ko ushobora kuba wavuze ijambo ridakwiye mu gihe runaka cyatambutse igihe wari kumwe n'abandi bantu
ubundi bwoko bw'ubwoba butubuza kubaho neza nubwo bita fobi. Ubwoko bwa mbere bw'ubwoba cyangwa se bwa fobi ni ugutinya umwijima. Hafi abana bose bo ku isi batinya umwijima cyangwa se ikizima. Ubundi bwoba buri muri uyu muryango ni ugutinya ibintu bitakabaye bitinyitse, gutinya imbeba, amazi, gutinya ibara runaka n'ibindi. Aya moko y'ubwoba maze kuvuga nibwo bwoba bwonyine buba ku isi, kandi filozofi yemera ko gushobora kubutsinda ariyo ntangiriro yo kubaho uko bikwiye. Kuba filozofe, ubu bwoko bw'ubwoba bukwiye kurwanywa nk'uko abemera mana barwanya icyo bisi cyaha. Ubwoba bwa mbere butegeka ubundi bwoba bwose buba ku isi ni ubwoba bw'urupfu. Ubu nibwo bwoba bwa mbere abantu bakwiye kurwanya. Umusizi w'umufilozofe witwaga Lucrèce mu gisigo yigeze kwandika akacyita de la nature des choses, haravuga ati mbere na mbere tugomba kwirukana no gusenya ubwoba bwa Acheron. Acheron ni uruzi rwo mu Bugereki bitaga ukuzimu, rukaba uruzi bavugaga ko ari rwo marembo y'urupfu, le fleuve des enfers. Lucrèce rero ati tugomba guhagarika gutinya Acheron, kubera ko ubwo bwoba dutinya Acheron buragenda bugahumanya ubuzima bwose bw'umuntu, maze ibiriho byose bukabisiga umukara w'urupfu, ntibusiga icyizere na gito cyo kubaho. Ibi bisobanuye ko ubwoba bw'urupfu ari bwo bubuza abantu kwishimira iki gitangaza cyitwa ubuzima twabonye. Lucrèce nanone yigeze kuvuga ati mu mitwe yanyu mujya mumenya ko izingiro ry'ibi byose bibaho ku bantu kuva ku ngeso mbi kugera ku bugwari ari ubwoba bw'urupfu. Uzabeho urwanya ubwo bwoba maze urebe uburyo ariyo nzira yonyine yo kwigenga. Bisobanuye ko ubwoba bw'urupfu n'ibikorwa byo kugerageza kuburwanya no kwigizayo urupfu ari byo bituma isi imeruka imeze uko nguko. Ikintu cyose gikorwa kuri iyi si kiba gifitanye isano ya hafi cyangwa se ya kure n'urupfu. Indi ngingo ishimangira ko filozofi ishingiye ku kurwanya ubwoba bw'urupfu ni uburyo umwe mu babyeyi ba filozofi, Umugereki witwaga Sokrate, yapfuye yishwe muri 399 ariko akarinda apfa nta kimenyetso na kimwe agaragaje cyo gutinya urupfu. Niba uyu munsi twemera ko ibitekerezo ari byo biyoboye isi, tukemera ko no gufata icyemezo cyo kwegura intwaro abantu bakarwana biba biturutse ku bitekerezo, kenshi intwaro zikanarwanya abafite ibitekerezo, tukemera ko uyu munsi umuntu ukomeye w'umuhanga kurusha abandi ari ufite ibitekerezo, mu gihe mu myaka 2500 ishize umuntu wabaga akomeye yabaga ari umurwanyi ku rugamba. Nuko iyo myumvire yahinduwe n'uyu Mugereki witwaga Sokrate. Mu mwaka wa 431 mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi, umujyi wa Atene mu Bugereki wari umujyi wigenga nk'igihugu cité état, ariko kikaba igihugu cy'igihangange mu bihugu byose byegereye inyanja ya Mediterane. Atene yategekwaga n'umwami witwaga Pericles, wakomokaga mu muryango w'abategetsi n'ubundi. Yari yarubatse ubwami bukomeye mu by'igisirikare cyo mu mazi, kandi bukaba ubwami bukize kubera ko bwakoraga ubucuruzi bwambukiranye imipaka kuva mu Bwongereza ukagera mu Buhindi. Iki gihe Atene yari demokrasi. Icyemezo cyose umwami yajyaga gufata yabanzaga kubaza abaturage. Hakundaga kubaho inteko y'abaturage, buri muturage agatanga igitekerezo kuri buri ngingo. Umunsi umwe mu mwaka wa 431 mbere ya Yesu, Pericles yazanye mu nteko y'abaturage igitekerezo cyo gutera igihugu kimwe cyari gisigaye kitaratinya Atene kandi yari igihanganye, Sparte. Yasabye abaturage gutora yego, maze agategura intambara igamije gutsinda Sparte, ubundi Atene igahita iba igihangange kitanyeganyezwa mu bihugu byose byari bituranye nayo. Abaturage nabo bifuzaga ko igihugu cyabo kiba igihangange, maze batora yego. Sparte nayo yari umujyi w'igihugu nacyo cyo mu Bugereki, ariko kikaba gikomeye cyane mu kurwana intambara yo ku butaka. Abana b'abanyasparte batozwaga iby'intambara bakivuka, kubera ko umuntu ukomeye icyo gihe ntabwo yabaga ari umunyabwenge, ahubwo yabaga ari umurwanyi uzi kurasa abantu benshi ku rugamba. Kugira ngo bashobore gutsinda iyi ntambara, umwami wa Atene Pericles yasabye abaturage baturiye imipaka kuva ku butaka bwabo bakajya kuba bakambitse inyuma y'ibikuta byari bizengurutse umujyi, kugira ngo ubutaka bwabo bukoreshwe mu kwitegura intambara. Mu baturage bari bemeye kuva mu byabo bakajya mu nkambi zari zizengurutse umujyi, harimo umugabo utarumvaga neza iby'iyo ntambara n'impamvu irimo gutegurwa muri ubwo buryo. Yari umugabo wasaga n'uri ku ruhande mu muryango mugari w'Abanyatene, Sokrate. Sokrate yari umugabo utari mwiza mu birebana n'isura cyangwa se mu migaragarire. Yari afite umutwe munini cyane, akagira amaso manini cyane n'izuru riteye mu buryo butari bwiza.
uko yagaragaraga byari ikinyuranyo cy'imiterere n'imyumvire y'abagiriki b'icyo gihe bakundaga ibintu byiza gusa kandi bakaba abantu bavumbuye ibipimo by'ibintu ku buryo bumvaga ibintu byose bikwiye kuba bipimye mu buryo budasumbana na gato. Sokrate yari umugabo wahoraga azenguruka imihanda ya Atene yambaye ibirenge nta n'udukweto yiteye ikimeze nk'igishura cyonyine. Ntabwo yitaga na gato ku buryo asa cyangwa asagaragara, nta n'ubwo yitaga na gato ku migenzo n'imyumvire y'umuryango mugari w'icyo gihe. We icyari kimuraje ishinga byari ibitekerezo, kwibaza kuri buri kintu, kubera icyo amazi asukika, kubera icyo abantu barimo gukora ibyo bakora. Iki gihe abagereki bari bayoboye isi mu birebana n'ubuhanga n'ubuvumbuzi. Bari baramaze kuvumbura ko inyenyeri atari imana cyangwa se ibinyabuzima byo gusengwa nk'uko byari bimeze hirya no hino ku isi. Bari baramaze kumenya gupima uburebure, bazi gupima ubugari n'umurambararo w'ibintu. Bari baramaze kwivumburira uburyo bakurikira inyenyeri zikabayobora, bakaba bava mu gihugu kimwe bakajya mu kindi bakurikira inyenyeri. Mu nkuru ivuga ku buzima bwa Yesu wavutse nyuma ya Sokrate, abami bagiye kuramya uwo mwana Yesu wari wavutse bayobowe n'inyenyeri. Ibi byo kuyoborwa n'inyenyeri ni ubuvumbuzi bw'Abagereki. Abagereki mu gihe cyabo bari abahanga, baravumbuye ibyo wagereranya na internet uyu munsi. Sokrate w'ibi byose nta kintu na kimwe byari bimubwiye, yabonaga ari ibintu bidafatika. We icye cyari ibitekerezo n'imitekerereze. Uburyo bwe bwo gutekereza bwari bushingiye ku kuri kw'ibintu no gushyira mu gaciro. Yabagaho yiga ku bantu mu mihanda ya Atene, yirizaga umunsi wose aganira n'abantu, ahagarika abahisi n'abagenzi akababaza ibibazo wumva ntacyo byakugezaho. Ubwo hitegurwaga intambara, abaturage 150,000 bari baroherejwe mu nkambi hanze y'umujyi. Sokrate yari yaragize amahirwe yo kwisanga mu bantu benshi, none akazajya yiriza umunsi wose arimo kubigaho bitamugoye. Buri gihe yahoraga ashidikanya ku buryo abantu bahisemo bwo kubaho. Ntabwo yiyumvishaga uburyo bahisemo kubona ubuzima no kububaho. Yahoraga abaza ibibazo ku kibi n'icyiza. Buri gihe yabaga abwira abantu ko atiyumvisha ubwoko bw'indangagaciro n'imico bahisemo. Umwe mu bamukurikiraga wari warakunze imibereho ye, ndetse yari niyemeje kuba umwe mu bigishwa be cyangwa se intumwa ze, witwaga Xenophon, yanditse uburyo rimwe mu gikorwa cyo gusangira Sokrate yemeje abavugaga ko ari mubi ku isura ko ahubwo ariwe mwiza kubarusha bose. Yarababwiye ati, mfite amaso meza kurusha yanyu mwese, ayanyareba imbere yayo honyine mu gihe ayanjye areba no ku mpande. Amazuru yanjye nayo ni meza cyane kurusha yanyu, kubera ko imyenge y'amazuru yanjye ikoze ku buryo yumva impumuro zivuye imihanda yose. Kuri Sokrate dukwiye gufata ibyemezo ku cyo ari cyo cyose dushingiye ku cyiza n'ikibi. Mu maso ye ubwenge mu kwitekerereza ushobora kukugeza ku cyo ushaka cyose muri ubu buzima. Ndababwiza ukuri yuko ikintu cyiza kurusha ibindi mu buzima bw'umuntu ari ugutekereza no kwibaza ibibazo ku bintu udasanzwe wumva. Ubuzima utibazaho ibibazo ntabwo ukwiye kububamo. Mu gihe Sokrate yamaraga igihe cyose aganira n'abaturage mu nkambi, intambara hagati ya Atene na Sparte yaratangiye. Ku bw'ibyago Atene irayitsindwa, kubera ko mu ntambara hagati haje kwaduka icyorezo cy'ubushita kimara ingabo ku rugamba, kica kimwe cya gatatu cy'abaturage, kica n'umwami Pericles. Intambara ikirangira, abajenero bari barayoboye urugamba bose barafunzwe ndetse bakatirwa kwicwa bahawe uburozi bwitwaga Sigi. Bashinjwe kuba barasize imirambo y'ingabo zishwe ku rugamba aho ziciwe, ntibayishyingura cyangwa se ngo bayizane mu rugo ishyingurwe. Mu gihugu cyose abaturage batoye yego, batora ko abasirikare bakuru bakwiye kwicwa. Sokrate wenyine niwe watoye oya. Iki gihe abantu barwaniye gufata ubutegetsi muri Atene ngo basimbure Pericles, igihugu kizamo akajagari. Izindi ntambara bagiye bajyamo zose barazitsindwa. Sokrate we yakomezaga kugaragaza ko adashyigikiye ibyemezo byose bigenda bifatwa n'ubutegetsi, kubera ko byabaga bitatekerejweho neza, niko yavugaga. Ntabwo yemeraga ibyemezo byafatwaga, ntabwo yemeraga imyemerere yari icyo gihe, ntabwo yemeraga imigenzo n'imico y'Abagereki, ntabwo yemeraga ko ari ngombwa ko igihugu cyishora mu ntambara kigamije gusa kugaragaza ubuhangange bwacyo. Yatangiye kuba ikibazo mu muryango mugari, ndetse atangira gutunga intoki, ashinjwa kuba ari gukururira umuvumo Atene igatsindwa mu ntambara. Yarafashwe ashyirwa muri gereza, hatorwa inteko iburanisha, Sokrate ajyanwa mu rukiko mu ruhame. Yahawe igihe gito cyo kwiregura
kuberego byose yashinjwaga byo kurwanya no kutemera imibereho imico imigenzo n'imiyoborere y'abanyatene mu kumwe umwanya wo kwiregura basukaga amazi mu kabindi ako kabindi karimo amazi bakagavumura mu mwenge amazi akajya nyura muri uwo mwenge asohoka yisuka mu kandi kabindi Sokrate agatangira kwisobanura ari uko ayo mazi atangiye kuva mu kabindi kamwe ajya mu kandi yashiramo ijambo yahawe rikaba rirarangiye mu rubanza Sokrate ntabwo yigeze agaragaza uguhangayika na guto imbere y'abashinjacyaha yavuze ko ibitekerezo bye bitigeze byangiza imico imigenzo n'imyitwarire ya Atene ahubwo ko byatumye igihugu kiba cyiza kurushaho ntabwo yigeze na rimwe ashaka kurukikora umugirira impuhwe ahubwo no mwiburanishwa rye yaragihangayikishijwe no kuba abacamanza ubwabo batarahinduka ngo bumve ko imibereho yose ikwiye kugengwa no gushidikanya kuri buri kintu yakundaga kubivuga ati ubuzima utibazaho ibibazo ntacyo bimaze kububaho une vie qu'on examine pas ne vaut pas d'être vécue pour un être humain bamubwiye ko bamukatiye urubanza rwo kwicwa maze araterura ataho kugira ngo munyice ahubwo njye ndumva mukwiye gutegeka ko iki gihugu kingaburira mu gihe cyose nsigaje ku isi kubera uburyo nafashije mu guhumura abaturage bacyo uhise utekereza uburyo abacamanza barebanye akimara kuvuga aya magambo nanjye nuko nibyo bamukatiye urubanza rwo kumuha uburozi bwitwa sigi bamusaba kuvuga ijambo rya nyuma maze araterura ati igihe kirageze ngo dutandukane buri wese afata inzira ye njye fashe inzira y'urupfu mwebwe mufashe iy'ubuzima hagati yanjye namwe ninde ugiye kugira ejo hazaza heza icyo kibazo nta muntu wagisubiza usibye Imana yonyine yahise asubizwa muri gereza aho yari afungiwe n'ubu ngubu aho yari afungiwe abantu baracyajya kuhasura akoresheje urupfu rwe Sokrate yaragiye guhindura umujyi wa Atene n'abawutuye yaragiye guhindura imibereho y'abatuye isi bose umuntu ahabwa uburozi yapfaga babaye cyane kubera ko bwari uburozi bugera mu mubiri bukagenda buca intege buhoro buhoro ubwonko bw'uwabunyoye mu masaha make mbere y'uko ahabwa uburozi Sokrate yakomeje kuganira n'inshuti ze zazaga kumusura no kumuganiriza kenshi yafashe amazi arakaraba aravuga ati ni ngombwa cyane kubanza koga mbere yo kunywa uburozi kugira ngo ndinde abagore imvune zo kuza koza umurambo amaze gupfa nibwo ibitekerezo n'amahame ye yakwiriye ku isi hose mu Bugereki yari inshuro ya mbere habaho intwari y'ubundi bwoko intwari itari indwanyi ahubwo ikaba umuntu ufite ibitekerezo n'imyitwarire yahindura imitekerereze n'uburyo abantu babona isi Atene ntabwo yongeye kuba umujyi w'igihangange mu burwanyi ahubwo yahindutse umujyi w'ubwenge la cité du questionnement intellectuel wabaye umujyi w'ibiganiro mpaka aha bahoze ari abigishwa ba Sokrate bahuriraga bakaganira ku ngingo zirebana n'ubuzima wabaye umujyi wahuriragamo abantu bibaza ibibazo nka kubera iki ibintu bimeze uku ni gute byahinduka uwitwa Plato yahereye aho ngaho yubaka ibitekerezo bigamije kubaka umuryango mugari muzima Aristote azana ibirebana n'isi n'ibiyiriho bityo batangije amasomo y'ibinyabuzima buhoro buhoro ibitekerezo byaba byakwiriye ku isi hose none dore uyu munsi mbere y'uko abantu cyangwa se ibihugu birwana babanza no kugirana ibiganiro bisa naho umuhanga uyu munsi atari umurwanyi ahubwo ari umuntu uzi gukoresha ibitekerezo agakemura ibibazo cyangwa se akanabyirinda Sokrate akimara gupfa ibitekerezo bye abantu barabikunze barabihererekanya havuka abandi bafilozofe nabo bahimba ibindi bitekerezo gusa ibitekerezo bya Sokrate byaje gucikamo ibice bivamo amoko menshi y'imitekerereze n'imyemerere ibyinshi mu bitekerezo bye uyu munsi tubigenderaho bitadusabye kumutekerezaho amoko atatu ya filozofi cyangwa se y'imitekerereze yakomotse ku mitekerereze ya Sokrate ni ibyitwa stoicisme epicureanisme n'ibyitwa skepticisme reka tuvuge kuri ibi bise epicureanisme iyi ni imitekerereze n'imyumvire igamije kwigisha abantu gushaka ibyishimo bidashingiye ku bintu bigaragara kandi bikaba ibyishimo bihoraho bitabaye ngombwa ko abantu babisinda babyita modest pleasures ni inyigisho zahimbwe n'umugereki Epicurus mu mwaka wa 377 imbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi muri epicureanisme bavuga ko umuntu wishimye kurusha abandi ku isi ari ufite ibyishimo bidafitanye isano n'ububabare nk'ibyishimo bitangwa n'inzoga ntabwo ari ibyishimo by'umwimerere kubera ko bifite ububabare bubiherekeza ku munsi ukurikiye uwo wanyoyeho inzoga ibyitwa hangover cyangwa se gueule de bois
ubundi bwoko twari tuvuze bw'imitekerereze cyangwa si imyemerere yaturutse kuri Socrate mu bwoko bwa filozofi bise skepticism. Socrate kenshi yabaga arimo kuganira n'abantu yabaga ameze nk'aho ari we njiji ya mbere iri muri abo bantu. Yakundaga kuvuga ko ntacyo azi ndetse akabaza abantu ibibazo byinshi. Yigishaga abantu atabinyujije mu buryo bwo kubabwira ko hari ibyo barusha akwiye kubigisha, ahubwo akabigisha bisa naho aribo barimo kumwigisha. Gukora nkaho ntacyo uzi ahubwo kushaka kwiga niyo mitekerereze iri mu byo bise skepticism. Banyiri iyi mitekerereze bumva ko umunsi wavuze ugashimangira ko ibintu bizi neza uwo watangiye inzira yo guhagarika kongera kwiga ibindi ndetse no kugira ubumenyi bushya uvumbura. Bemera ko uburyo bwo kwiga bihoraho ari ukugaragaza ko ntacyo uzi kugira ngo ukomeze wige. Ubwoko bwa gatatu bwa filozofi n'imitekerereze yakomotse kuri Socrate ni igitwa stoicism. Iyi niyo mitekerereze ikomeye kandi yagize akamaro mu nyigisho zose abantu bakuye kuri Socrate. Stoicism ni imyumvire yigisha abantu ko umuntu urusha abandi bose bo ku isi ubwenge ari umuntu ushingira imibereho ye yose ku bibera ku isi cyangwa se kubibaho muri ubu buzima. Umuntu uri stoike cyangwa se ugendera kuri iyi myumvire atinya ikintu kimwe cyonyine muri ubu buzima: gutatira indangagaciro ze cyangwa se kunanirwa kwigenzura ubwe. Uyu muntu ntabwo agira ubwoba bwo kubabara, ntagira ubwoba bw'urupfu, ntagira ubwoba bw'ubukene, ntatinya ikintu icyo ari cyo cyose atagenzura. Ikintu cyonyine atinya ni ukwirekura, ni ukunanirwa kwifata. Dore uko abantu bagendera kuri stoicism batekereza: ntabwo ushobora kugenzura uko isi yizenguruka, ntushobora kugenzura uko isi izenguruka izuba, ntushobora kugena uko imvura igwa cyangwa se uko izuba riva, ntushobora kugenzura niba ubwato buri buruhame cyangwa se butaruhama, ntushobora kugenzura niba hari bubeho impanuka ariyo mpamvu habaho ubwishingizi, ntushobora kugenzura abandi bantu. Ariko hari ikintu kimwe cyonyine ufite ubushobozi bwo kugenzura, ushobora gutegeka muri iyi si. Icyo kintu ni wowe ubwawe. Aba bemera ko umuntu wa mbere urusha abandi bose ubwenge kuri iyi si ari umuntu ushobora kugenzura umubiri we, umuntu umenya ibyo agomba gukora kandi akakira ibiva mu byo yakoze byose, atari uko atitaye ku bandi cyangwa se ku bindi, ahubwo kubera ko abandi cyangwa se ibindi bitari mu byo afite ubushobozi bwo kugenzura. Imwe mu mitekerereze y'abantu bari stoike cyangwa se bacengewe n'iyi mitekerereze irimo kuba wamubona yapfushije umuntu n'umubona arimo kurira. Kubera ko urupfu ntabwo ruri mu byo agenzura, ariko amarangamutima ye atuma arira ashobora kuyagenzura, bityo akazirika akababaro ntikamufate. Bashobora kumuhamagara bamubwira ko yatsindiye miliyoni ijana z'amadolari akababwira ati murakoze. Ibyo gusa kubera ko ntabwo ashobora kugenzura abandi bantu bafite ibyo bamugenera, ariko amarangamutima ye y'uburyo bwo gupima ibyishimo bye arayagenzura. Aba birinda gutekereza cyane ku by'ejo hazaza kubera ko ejo hatari mu byo bagenzura. Stoicism ni imwe mu mitekerereze n'imyemerere umuntu yagira akarangwa n'imyitwarire ubundi yigishwa mu madini. Ni imitekerereze ihamagarira abantu kuba imfura kubera ko babwirwa ko bagomba gukora ibyiza uyu munsi, iby'ejo bikimenya kubera ko nta bubasha bafite bwo kuhagenzura. Bigomba kuba ari byo umwe mu bamenyekanye kuri iyi myizerere witwa Ralph Waldo Emerson yashakaga kuvuga igihe yavugaga ko kuba igihangange muri ubu buzima ari ukwemera ko ubunyangamugayo ubwabwo buhagije. Greatness is the conception that virtue is enough. Bo bemera ko niba isi guhinduye umugaragu uba ukwiye kuba umugaragu mwiza, niba isi guhinduye umutware nabwo uba ukwiye kuba umutware mwiza, niba isi guhinduye imfungwa uba ukwiye kuba imfungwa nziza. Waba umuntu wigenga nabwo ukigenga neza. Bemera ko icyago kiruta ibindi byose byo muri ubu buzima atari urupfu, ahubwo ko icyago kiruta ibindi byose byo muri ubu buzima ari ugutakaza ubushobozi bwo kwigenzura, guhinduka umucakara w'ibyifuzo n'amarangamutima yawe. Kuri bo umuntu wananiwe kureka inzoga n'itabi cyangwa se izindi ngeso ari mu bigwari biri kuri iyi si kubera ko yananiwe kugenzura ikintu kimwe rukumbi afite ubushobozi bwo kugenzura ubwe. Usibye wowe ubwawe nta kindi kintu na kimwe ushobora gutegeka kuri iyi si, niko babitekereza. Abantu bamenyekanye cyane muri ubu bwoko bwa filozofi mu bwami bw'abami bw'Abaromani babiri barusa abandi ni Epictetus na Marcus Aurelius. Epictetus yari umucakara, Marcus Aurelius yari umwami w'abami. Bombi uko ari babiri, umucakara n'umwami, bashyizeho amahame n'imitekerereze yahinduye byinshi muri iyi si. Aba nibo bashyizeho ko umuntu wese ushobora kugenzura umubiri we n'amarangamutima ye
akabaho ubuzima bugendeye ku miterere y'ibiriho uwo muntu ashobora kuba umuntu mwiza kandi umuntu mwiza ashobora kuba umucakara cyangwa umwami uyu Marcus Aurelius yari umwami w'abami w'abaromani ubwami bw'abami bw'abaromani mu myaka y'ijana na mirongo itanu nyuma ya Yezu bwasaga n'ubutegeka isi yarizwe icyo gihe bivuze ko Marcus Aurelius yari afite uburenganzira n'ubushobozi bwo gutanga urupfu cyangwa se ubuzima ku uwo ari we wese ijambo rye ryonyine ryashoboraga kuba itegeko yategetse abaromani mu gihe cy'imyaka cumi n'icyenda kuva mu ijana na mirongo itandatu na rimwe kugera mu ijana na mirongo inani yashoboraga gutwara amafaranga yose ashaka ku isi y'icyo gihe yashoboraga gutwara umugore w'uwo ashaka wese yashoboraga gushaka gusinda agasinda ubuzima bwe bwose busigaye ariko bitekerezwa ko kwima agaciro ibyo twebwe twese duha agaciro byatumye aba mu bami batigeze babaho nk'abami b'ubwami bw'abaromani mu gihe cyose cyabayeho yigeze kuvuga ati ububasha bwose ufite buri mu mutwe wawe ntabwo ububasha bwawe buri mu bintu byo hanze yawe ibi nubimenya uzabona ingufu zo gutegeka byose ibi nibyo yaheragaho areka guhangayikishwa n'icyo ari cyo cyose adafite ubushobozi bwo guhindura kuri we ibi ni ibintu byo gutekerezwaho n'uwo ari we wese nadusoreje iki gice cy'iki kiganiro tubashimira ko mwadukurikiye.